Sundi Shaira. Karame. Kumba muri ibintu byakubaho utabyakiriye. Sinzi ko kubyakira biri hafi aho. Kubera iki? Gura mungu naramukundaga. Uragerageza natwe twari dufite abo dukunda tujye tubikuramo gake gake. Ntabwo biba byoroshye umuntu ukunda kumwikuramo, ntabwo biba byoroshye kabisa, ariko nyine uragerageza. Sinzi ko bizankundira pe. Kugiye giciyemo ni kinini. Tarahinduka ubwo muri make ko byahoze ni nako bikiri. Nta kirahindukamo. Gusa nyine Shaira, ikintu cyiza kandi cy'ingenzi cyane gufasha mu buzima bwawe. Ndetse kuba warigeze kujya mu rukundo kugira ngo uruvemo ni ibintu bitoroshye, ntabwo byoroshye pe. Ariko sinkubwiye ngo urekane n'urukundo, kuba ufite umutima nanjye mfite umutima. Uburibwe bw'urukundo ndaruzi. Gerageza umwikuremo ushake undi musore. mfasha ugezaho rwose sinzi ko byashoboka. mfasha gusa njye nabona icyo kintu cy'ingenzi cyagufasha. nshaka ibintu byawundira pe. mfasha rwose, mfasha ceceka. Tumva bigoranye koko waramukunda singo? Naramukundaga byo birumvikana. Ngaho rero gerageza ibyo ndikubwira ubitekerezo singo. Reka nkubwira, Pamela si inshuti yawe, twakundanye igihe kinini ariko nyine njye ntabwo nari nkuzi, naje kumenya nyuma ibintu nawukoreye ntabwo ari byiza singo. Ariko yari inshuti yanjye, Pamela twarakundanye, nagerageje kumwikura muzo kuvuga ngo ntabwo namukundaga. Gerageza umwikuremo rero nawe. Sinzi ko bishoboka pe, gusa nta kibazo umuntu agomba kubigerageza. Ntabwo navuga ko bitazashoboka atarabigerageza, nta kibazo nzagerageza ndebe ko bikunda. Gusa nta cyizere mbihaye. Nta kibazo nyine ubwo nanjye narinyuze hano ndi kugenda ari ahomo. Nyine uzagerageza undi munsi duhuze singo. Nyine nzumva mpamagaye. Nta kibazo. Ayi rero Kevin, mushiki wawe yabaye muri iyi minsi nta byishimo, sinzi ikintu yabaye, nta murare sinzi. Mushiki wanjye muri iyi minsi asigaye afite agasore kamutesheje umutwe ku buryo ahandi ajya no kurya akabireka. Rero ndumva icyo akeneye ari inama nyinshi kuko mu rukundo biba bigoye. Ko namugiye inama yanze kunyumva se, nta kuntu atagize ngo mugire inama yanze kunyumva. Ndabona ngura aho yicaye ko tujye kumureba. Okay, nta bibi tugenda tumureba. Sister ko mbona uri hano. Nese wajya wongeye. Naje hano nyine nje gufata akayaga. Cyaje kureba ka gahungu kawe. Sakaye gahungu. Kandi bita Dani. Se ushaka kuzura kaboze. Ntabwo ukimukunda se. Ayo mahirwe se nayakura hewe. Ngenda mukunda ko nta gahunda. Ubundi kari agahungu kiboreraga nako gakunda ugenda kugira inama wanga kuyumva. None rero abantu babigeze uri mu rugo reba amasaha ibizuba kuna bari da. Nta kintu natakoze ngo myukuremo ariko byaranze. Ubu nanjye nabuze ikintu nakora. Ego ntabwo byoroshye. Gusa nyine wasanga ataranagukundaga. Wagerageza ukuntu washaka undi. Yego ndagerageza gusa nyine umutima wanjye warababaye cyane pe. Gusa nyine uzagerageza umwikuremo. Sasha ntabwo byoroshye pe, gusa nyine nta kibazo nanjye ndagerageza mbere uko byakunda. Rega nanjye ndabangamiye. Gerageza ukuntu wamwikuramo kabisa. Cyane gahunda. Okay, bwe dutahe rero ngenda nitonze. Nta kibazo.
Mujye nawe nari nje kubasura akatugenda tujye tuba tunaganira nta kibazo. ntabwo bikugera. Alo, Halo? Dani, ndifuza ko umubano wanjye nawe wahagararira ahangaha. Kubera iki? Watumye mbabaza inshuti yanjye Sheila. Nese ibyo n'umubano wacu bihuriye. Nabonye icyo washakaga ari ukwinezeza gusa, kandi nimba utarishimishije waramaze. Oya ariko ngenda gukunda ibi byose uri kumva. Byose ni ukubeshya, ngenda gukunda kandi cyane. Umva nimba utarishimishije waramaze, bye, ntuzongere no kumvugisha bye. Neza bite? Ndeze neza nta kibazo. Nta musozi ugira wishima wowe. Sinzishima n'iki nabonye cyatuma nishima. Wowe gerageza wishime. Ah, sawa. Singo. Gerageza wishime. Ariko none Sawa, ugitega nk'akamoto se ubundi. nta kibazo amafaranga yaraguze. Cyajya ukandagira nta kibazo. Yambaye. Ndaze ngenda gafite. Uhamagaye ni amahoro. Iyi ni amahoro urebye nyine urebye ni amahoro. Ni amahoro. Nta kibazo mbwira vuba nyine ngenda arana rero. Nyine cyatumye mubwira cyagiye mubwira ngo tuzahurire hano cyangwa se fata akanya duhure akanya ahita kukubwira. Ubuze nagake. Ngo nagake. Keretse akanya. Shayira, igihe tumaranye mubona tuvugana nahisemo kura kumukunda. Ceceka ziba. Nongeye kuvuga ibyo bintu. Byana. Shayira, ndagukunda. Sore kwa mubwiye nabi nanjye si ibintu wabibwiye nawe mba nazi. Bikiri ku mutima wanjye. Mbabarira pe nta mwanya wabyo ntibifitiye gusa umbabarire nanjye umutima wanjye warababaje. Shayira, mu by'ukuri ndashaka ko nyumva. Ubundi ikese. Ndagukunda. Kandi nyumva ndagukunda Shayira. Nanjye ntabwo ari byo kwihagararaho nyine tu. Nanjye nisanze ngukunda. Wow. Bide. Meze biteze. Nanjye meze neza nta kibazo.
Tuzabura gute se kwishima waraje mu buzima bwanjye. So kubaza mu buzima bwanjye byose byarahindutse. Oke ndaje muvugisha. Sibyo? Meze bite? Gusa. Hanyuma tukicara none. None usuri. Nagiye buriya nekereza ku byabaye hagati yanjye nawe mbona bidakwiye ndi umuntu wahemutse nkwiye kuza gusaba imbabazi. Ukuze gusetsa. Ubu ngubu igihe cyose giciye murarebye ubona njyewe Sheila n'ukuntu wambabaje ntabwo imbabazi yego. Gerageza unyumve rwose ndacyagukunda biriya nyine byari ibyise ke nta muntu udakosa buriya. Bamubwire da. Watinze amazi yagize iki? Sanze yarenze nkombe. Ntabwo byashoboka. Oya we ntabwo wabinkora n'urukundo twakundanye. Umva kamubwire umeze neza nabonye undi unkunda. Nanjye kandi nkunda. Ibyo uri kuvuga rero ngo ngiye mubabarire njyewe. Ni iwacu wabaroga sinakubabarira. Use koko urabinkoze? Ndabigukoze hamana akababaro kawe nanjye warambabaje. Banza wumve ukuntu bimeze. Imbabara nanjye se yari njye sinzi icyabinteye imbabara rwose. Oke nta kibazo nawe ntabwo ari wowe. Gusa nyine warakoze ku byo wankoreye watumye niga. Mbona n'ubundi urukundo rushyashya. Undi mu bindi byishimo ndi mu byagane. Umva ndakwiyamye. Imbabara nawe. Ndakwiyamye. Utu tugambo twawe ntatwo nshaka. Nesinda waneye bizagenda bite? Ari kumbeshyera. Yaneye indarata. Arakubeshyera nk'uko wajana cyo kubeshyera. Arambeshyera. Oya arambeshyera twese. Oya muhambaye nagijana. Ego ntabwo byoroshye. Gusa nyine wasanga atarabagukunda. Wagerageza ukuntu washaka. Shayego ndagerageza gusa nyine umutima wanjye warababaye cyane pe. Gusa nyine uzagerageza umubikure. Nanjye ndi kubikora. Action. Sundi Sheila. Karame. Kumba muri ibintu byakora utabyakiriye. Sinzi ko kubyakira biri hafi aho. Kubera iki? Uriya muhungu naramukunda. Uragerageza natwe tuba dufite abo dukunda tujye tubikiramo gake gake ntabwo biba byoroshye umuntu ukunda
kumwikura mu ntabwo biba byoroshye kabisa ariko nyuma uragerageza. sinzi ko bizabundira pe kuko igihe giciyemo ni kinini utarahera ubwo muri make kugira ngo ntakira Kati. Allo, Hello? oui. Eh. Yani ndifuza ko umubano wanjye nawe wahagararira ahangaha. Kubera iki se? Watumye mbabaza inshuti yanjye Sheila. Nese ibyo n'umubano wacu bihuriye. Action. sori ko amubwiye nabi simba nta mwanya wabyo bifitiye gusumba abandi Yabaye man.